Kristo Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje kandi mbifurije amahoro y'Imana. Uwiteka reka abane namwe kandi abarinde muri byose. Reka twongere twihugure, twongere twiyibutse byinshi tujya twiga ndetse biri mu mibereho yacu ya buri munsi, aho tugeraho tukibagirwa nk'abantu kandi twakagombye kuzirikana ibyanditswe tubwirwa buri gihe. Iyi si buri wese aravuka, buri wese agakura, buri wese iyo avuka avukira ku bantu, iyo akura arerwa n'abantu, iyo yigishwa n'abantu, iyo atangiye gukora akorana n'abantu, agahabwa akazi n'abantu, cyangwa se agakora bizinesi n'abantu, akagurirwa n'abantu, abaguzi be n'abantu, abakiriya n'abantu, aho arangura n'abantu, aho ujya gushaka akazi, aho ujya gukora akazi n'abantu mubana, abo ukoresha n'abantu. Muri make kuri iyi si ubayeho kubera abantu, ubayeho kubera ko hari abantu. Bivuga ngo rero hari umumaro wakagombye kugira nk'umumaro nawe bakugirira. Bivuga ngo ubereyeho abantu. Yesu nashimwe. Uwiteka yaturemye kugira ngo tubere abandi umumaro. Nimenya yuko hari abo ngomba kubera umumaro, n'undi nawe akamenya yuko hari abo agomba kubera umumaro, byanze bikunze tuzakora inshingano Uwiteka yaduhaye neza, tuzisohoze neza kandi tugire imirimo izaduherekeza. Yesu nashimwe. Birababaza iyo ubona umuntu yabaye nyamwigendaho, umuntu akarererwa mu muryango, agakura, akiga, akajya mu kazi cyangwa se akajya muri bizinesi, yewe ndetse akajya no mu murimo w'Imana, ariko ukabona ni nyamwigendaho, ukabona ntabasha kumenya yuko abereyeho abandi, ntabasha kumenya yuko ibyo yungutse, byaba ubutunzi, byaba ubwenge, byaba ubumenyi butandukanye, yabibonye kugira ngo abashe kubihereza abandi. Kuko niba ari ubwenge wungutse, nubugumana wenyine ntacyo buzabukumariye. Niba ari amafaranga wungutse, n'urugero, nuyagumisha kuri konti wenyine ntacyo azabakumariye. Ibi ndabivuga kubera yuko icyo waba ufite cyose, iyo utagisangiye n'abandi, nta munezero biguha. Uravuga ngo uranezerewe kubera ko ubibona hariya, ariko umunsi umwe cyangwa umunota umwe biridutse byose bigashira, niho wamenya yuko ntacyo bikumariye. Ariko iyo usangiye n'abandi, iyo usangije abandi ibyo Imana yakugejejeho, ahangaha umunezero byanze bikunze urawugira kandi w'imbere mu mutima, atari wa wundi w'agahe gatoya ushira. Agatekerezo nigeze kubona kuri social media, aho ngo umukire wa mbere mu Buhinde yavugaga yuko ahantu hambere yabonye umunezero mu byo yakoze byose. Avuga yuko yabanje akarundanya imitungo, akabona nta munezero abibonyemo, ageraho arazamuka, ajya mu gushaka ibyubahiro byo mu isi by'imyanya runaka itandukanye, arabibonabona nta munezero abibonyemo, azenguruka isi yose, akajya aruhukira aho ashaka, ibihugu ashaka, abona nta munezero abibonyemo. Ariko umunsi umwe ngo mugenzi we aramutumira, aramubwira ati, ndashaka yuko umfashiriza bariya bana ukabagurira utugare two kugendamo, bari abana bafite ubumuga. Abikora yihuse rwose, ngo twari utugare ngira ngo 300. Arangije ati, uzaza ufate twa tugare nadutumije twaraje uduhe ba bana. Umuntu aramubwira mu gifuti ati, hoya ngwino tujyane, ugende ugire n'uruhare mu gutushyikiriza bariya bana. Aremera aragenda, ariko yaravuze ati, nta kintu cyanejeje n'ubu kikinezeza nko kubona ukuntu naherezaga umwana ufite ubumuga akagare, yakicaramo ukabona aranezerewe burenze urugero, akandeba mu maso tukarebana, nkumva nanjye ndanezerewe. Yongeraho ati, ngiye kugenda umwana umwe yarampagaritse, yamfashe ukuguru. Urumva yari ari mu kagare ntiyabashaga kugenda, afata uwo muherwe ukuguru mu gihe yari ari gutaha, aba nk'umwishikuza ukuguru, ariko umwana aramukomeza, arahindukira ngo barebana mu maso. Aramubwira ati, ese ko
ko naguhaye akagare, hari ikindi ushaka ko nkumarira? Umwana ngo aramubwira ati, icyo nifuza nagira ngo nkurebe neza mu maso, nituzahurira mu ijuru nzabashe kukwibuka, nongere ngushimire ineza ihambaye ungiriye. Umuherwe ngo yagize igishyika cyinshi, yumva umunezero wa mwana yagize, yahaye akagare gusa, yumva nawe mu mutima akozweho, yumva niwo munezero wa mbere na mbere agize, yumva kandi atangiye kugira ishyaka ryo ryo gukorera kubaho mu buzima bwejwe, kugira ngo koko nawe azagere mu ijuru, azanahurira ba bandi bishimanye na hano ku isi. Ibi bitubwiye iki rero? Bitubwiye yuko nta munezero ushobora kugira nk'uwo ugira iyo wasangiye ibyo ufite n'abatabigira. Niba ufashije abakene, niba ufashije indushyi, niba ufashije abamerewe nabi, icyo gihe urimo urafasha abantu b'Imana, urimo urafasha Imana. Ibyo rero byanze bikunze bikugirira umunezero, kubera yuko urimo ufite umutima w'Imana, urimo urashyikira wa mutima w'Imana, kandi ari utanga umunezero uhoraho, atari wa wundi wa bantu bagiye muri boîte bakabyina basinze mu gitondo bakabyuka barimo bavuga ngo twari dupfuye zari zatwishe. Uwo ngo ntago ari umunezero, atari wa wundi wo kwishuka ngo wazengurutse isi yose, wagiye aha wagiye aha, wahamenye uragaruka wasubiraho wari urukongera ugasubira kwa kundi. Atari wa wundi wo kuvuga ngo nagiye mu maresitora nayahenze, nambaye urukweto ruhenze, nagendanye isakoshi ihenze yanditseho ya marike runaka. Oya, ibyo ngibyo urabirunda ukageraho ukumva nta munezero bigahaye. Ariko umunezero wa mbere nuwo gufasha umuntu wari ukeneye gufasha koko, ukabona nawe aranezerewe. Yesu nashimwe. Bene data rero, reka tugire umutima wo gusangira n'abandi ibyo twagezeho, kubera yuko nicyo kituzanira umunezero, kandi nicyo cyitwa umurimo mwiza uzaduherekeza igihe tuzaba tuzamutse mu bugingo budashira, tugiye kwimana ingoma na Yesu Kristo waje kudupfira. Yesu nashimwe. Haranira rero kubera abandi umugisha, ugira icyo ubungura, mu mutungo ufite, mu bwenge ufite, ukureho usaranganye n'abandi, kubera yuko gutanga ni nako kuzana kwakira. Yesu nashimwe. Kandi ukutanga, ukugira neza, ni imirimo myiza uri kongeranya. Igihe uzaba uzamutse turangije uru rugendo, uyu murimo uzaguherekeza aho uzaba wicaye, wambikwa amakamba, ugire n'undi munezero urenzeho. Yesu nashimwe. Ndabingingira rero bene data, kugira ngo mugire umutima wagutse, mugire kandi kongera gusubira ku ijambo, mutekereze neza, kugira ngo Satani atabariganya akabakundisha iby'isi cyane, kubera yuko nta na kimwe muzajyana muvuye hano ku isi. Iyo umuntu agiye mu gitaka ajya muri metero imwe mu bugari, iyo bakabije bagira ebyiri mu bujyakuzimu. Nta muntu nari nabona bahambye mu isambu ya metero kare 300 byibura, ingana n'ikibanza twubakamo inzu muri iyi Kigali, ajya muri metero imwe. Reka rero mwene data twe kwizirika ku by'isi, ahubwo tubera abandi umumaro, tugirira abandi ineza. Iyo ngiyo niyo izadukurikira, iyo ngiyo niyo izaduhesha kurabagirana, kandi tube mu bugingo budashira igihe tuzaba twarahindukiye tukareka tukava mu byaha. Iyo mirimo izadukurikira, hanyuma tuyijyane tugere no mu ijuru, ndetse tuzahure n'abandi twagiriye neza, aho kugira ngo tuzatane dukore ibidahuye n'ibyo Uwiteka ashaka. Reka tugire umutima muzima, tugire umutima wagutse wo gufasha. Ndagushimiye Mwami Imana, tugushimiye iri jambo utugejejeho. Turakwinginze kugira ngo wongere ukebure umuntu wese wumvisha iri jambo, yari yaribagiwe, yari atazi, cyangwa ko ibyo yungutse yakagombye kuba agirira umumaro abandi, kubera yuko ariyo mirimo Uwiteka dushakaho. Reka guhera uyu munsi umuhe umutima wagutse wo gukunda abantu bawe, wagutse wo gukorera abantu bawe, kubera yuko ufasha indushyi, ufasha imbabare, ufasha abashonje,
ni wowe wabafashije, kubera yuko abo bose ni wowe ubagirira neza kandi ubagirira neza unyuze muri twebwe. Reka rero dukomeze duharanire gukorera wowe no gukora imirimo myiza, hato tutazisanga Satani yaturiganyije tukajya muri wa muriro utazima, kuko ari wowe utegereje inkozi z'ibibi. Abo rero ntago nifuriza umuntu wese ukurikiye iri jambo ko yababamo. Reka ahubwo utange Mwuka Wera ahugure aba bose bumvishe iri jambo, maze bahindukire bagende inzira y'agakiza kandi bakore imirimo myiza izabaherekeza, kugira ngo bazambikwe amakamba bageze muri ya bwabugingo, ya paradizo duteganyirizwa twese. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, nombi gusabye, amen.